Nibyo twinje ku kibuga cy'imirwano tugiye kurebera hamwe ibikomeje kugenda bihabera byakomeye kuri Perezida Vladimir Putin noneho dore ko ingabo z'igihugu cy'u Burusiya noneho kazibayeho amwe mu mavideo akomeje kugenda acicikana nuko ibintu byakomeye cyane ndetse muri Iziamu nk'uko bikomeje kugenda bigaragara na gace ejo kaje kugwamo umutego w'ingabo z'igihugu cy'u Burusiya ndetse zisanga zafashwe n'abasirikare b'igihugu cy'Ukraine ndetse bafatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku kibuga cy'imirwano ibintu birakomeye kandi bikomeje kugenda bifata indi ntera ku bundi buryo rero nuko rero tugiye kujya tuyakugezaho nk'uko twabikwemereye nk'uko aya makuru tuyakesha ikinyamakuru Rio Novosti ndetse cyakomeje kugenda kibyandika n'amavideo acicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye nuko Perezida Vladimir Putin kugeza uyu munsi ubu ngubu ibintu byamukomeranye ndetse umwe mu bagabo bakomeje kugenda bahura n'ibibazo mu minsi ibiri yonyine Perezida Vladimir Putin dore ko ingabo z'igihugu cy'u Burusiya noneho zamajije rero kuba zakirukanwa mu birindiro za zirimo hano mu gace ka Iziamu na gace gakomeye cyane gahana imbibi n'umurwa Kharkiv nk'uko byakomeje kugenda bigaragara ko Perezida Vladimir Putin mu gihe yaravuye muri Luhansk ndetse na Donetsk yakomeje kugaba ibitero abyerekeza mu majyaruguru ndetse n'amajyepfo nk'uko bigaragara rero ingabo z'igihugu cya Ukraine zabifashe nk'agasuzuguro gakomeye cyane ka Perezida Vladimir Putin dore ko zihagazeho ku buryo bukomeye cyane byatangiye rero muri no minsi ndetse ku itariki zisaga itariki ya 9 rero nibwo byari bimeze nabi ndetse ku ngabo z'igihugu cy'u Burusiya ibintu byari byahinduye isura ku kibuga cy'imirwano ndetse ubona yuko Perezida Vladimir Putin yatangiye kugenda avuga aho kuba yaragiye kugwa mu mutego hano mu gace ka Kherson gusa akubwikoranabuhanga ry'igihugu cy'u Burusiya ndetse byaje kwihuta cyane biza guhita bimenyekana ko Perezida Vladimir Putin umutego Volodymyr Zelensky Perezida w'igihugu cya Ukraine yaramutuyemo afatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika awusimbutse gusuwejo ntago byari byoroshye kuko byafashe indi ntera ku rundi ruhande ndetse ubu ngubu ingabo z'igihugu cy'u Burusiya ziri mu maboko y'abasirikare b'igihugu cya Ukraine bafatanyije n'umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare mu Burayi OTAN amwe mu makuru akomeye cyane ndetse akomeje gukomeretsa umutima wa Perezida Vladimir Putin ni mu makuru rero akomeye nk'uko twabikwemereye ko tugomba kugira tuyakubwira ndetse inshuro eshanu ku zindi ubu none inkuru ikaba igiye hanze ndetse inkuru idasanzwe igaragaza neza ko Perezida Vladimir Putin yamaze kwirukanwa muri Iziamu. Iziamu ni agace gakomeye cyane ndetse kugafata byahita bihereza ingabo z'igihugu cy'u Burusiya gufata Kharkiv. Wamaze gufata Kharkiv nta watinya kuvuga yuko ndetse n'umurwa mukuru i Kiev waba wawufashe. Ibi biragaragara rwose mu makuru akomeje kugenda agaragaza neza ndetse ko ibi bice bituranye n'umurwa mukuru Kiev gutinya gukomeye cyane kwa Perezida Vladimir Zelensky yuko Perezida Vladimir Putin bishobora kurangira yigaruriye umurwa mukuru Kiev kandi dore ko kuwufata byamworohera kuba yakigaruriye igihugu cya Ukraine cyose niyo mpamvu abasirikare b'igihugu cya Ukraine barwanye nk'abasazi ku buryo bukomeye cyane ndetse gutega mbushi zidasanzwe Perezida Vladimir Putin yisanga yagwe mu mutego dore ko ingabo zisaga 2,300 zose zamaze kuba zafatwa n'abasirikare b'igihugu cya Ukraine. Ibi byaje kugenda bigaragaza neza ko ingabo z'igihugu cya Ukraine zifite ikibazo gikomeye cyane ku buryo bukomeye ndetse icyo kuba rero Perezida Vladimir Putin ashobora kugaba ibitero bishobora kwigarurira ndetse umurwa mukuru. Ibi rero ni ibintu bikomeje kugaragaza neza ko abasirikare b'igihugu cy'u Burusiya baje kwirukanwa ku buryo bukomeye cyane mu gace ka Iziamu. Iziamu ni agace tutigeze tubasha kuba twamenya mu ntambara gusa atukamenye mu gihe Perezida Vladimir Putin agahuriyemo n'ibibazo bikomeye cyane. Uyu mugabo yari amaze iminsi imyinshi cyane agaragaza kuba arimo aradomina cyangwa se atsinda bikomeye cyane ingabo z'igihugu cya Ukraine nk'uko byakomeje kugenda bigaragara kuri social page z'amakuru z'ibinyamakuru bigiye bitandukanye nk'uko ikinyamakuru Belarus Partizan cyo cyakomeje kugenda kibyandikaho ndetse kinabivugaho kivuga ko Perezida Vladimir Putin kugeza uyu munsi Perezida Vladimir Zelensky ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamwikoreje amaboko ku mugaragaro ndetse nk'uko bikomeje kugenda bigaragara ndetse ubu ngubu ingabo z'igihugu cya Ukraine zamaze kukameza kukwigarura ibice bigiye bitandukanye byafashwe n'igihugu cy'u Burusiya. Uburusiya nabwo bukavuga yuko butazigera bubirekura habe na gatoya. Ingabo zatojwe neza mu gihugu cya Korea ya Ruguru nazo mu yandi makuru akomeye cyane zigiye guhita zimanuka nk'uko byaje kugenda bigaragara kuri social na page z'ibinyamakuru bigiye bitandukanye dore ko Perezida Kim Jong Uni yaje kuvuga amagambo akomeye cyane ndetse amagambo ashaka kugaragariza isi yose yuko intambara ya gatatu y'isi yabigiye kuba. Ni mu gihe rero yavuze yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kuba zifatwa ya mbere mu gutera Perezida Vladimir Putin nk'uko byaje kugenda bigaragara mu binyamakuru bigiye bitandukanye nuko ubu ngubu hari gari ya moshi irimo iraca mu gace ka Perestan ndetse yinjira mu gihugu cya Ukraine aho irimo irajyana icyitwa ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika gufasha ingabo z'igihugu cya Ukraine. Perezida Kim Jong Un rero ibi yabivugiyeho
ndetse avuga yuko bigiye kubibazo bikomeye cyane kuri president Volodymyr Zelensky ukomeje gukorana n'inkozi z'ibibi zo mu burengerazuba bw'isi birakomeye nkuko bikomeje kugenda bigaragara rero nuko ikinyamakuru Lyon Vost cyaje kwandika ko president Vladimir Putin kugeza uyu munsi ibintu byamukomeranye ndetse byabaye ibindi ni mu gihe kandi rero ntabwo yigize atinda kuko yahise amusubiza vuba byihuse cyane yahise amubwira ati ubu ngubu ingabo zose twari dushoreye ziguye mu mutego w'igihugu cya Ukraine narindi jambo Putin yamubwiye ati bwira abasirikare ko bagomba gukomera kandi bagahagarara neza bakarwana nibwo gucucumana kw'ingabo zose ku bihugu byombi zahise zitangira akazi kose ku buryo bukomeye cyane nyamara muri ibyo byose tukubwiye nuko ingabo z'igihugu cy'u Burusiya ubu ngubu zari zagoswe zimaze kwivugana abasirikare badasanzwe b'igihugu cya Ukraine mu bari babagose rero ubu ngubu ibintu bikaba bikomeje kugenda bihindura isura ku buryo budasanzwe inkuru tugiye kuganiraho ni iyo ngiyo ndetse ni nk'uko twabemereye ko tugomba kuhababera inshuro eshanu ku zindi amakuru n'uruva n'uruza ndetse nkuko twabikwemereye ko tugomba kuyagukurikirana inshuro eshanu ku zindi tugusaba gukanda subscribe kuri iyo buto y'umutuku biba byiza cyane ukoze kukazogera kuko notification cyangwa samenyesha byacu bikomeza kugenda bikugereraho igihe ngo ayikaze ku makuru arambuye bamwita Sergio Shoigu umwe mu bajenerali bakomeye cyane ndetse mu gihugu cy'u Burusiya wayoboye ingamba nyinshi cyane nkuko bikomeje kugenda kubigaragara kuri page ndetse na shure z'amakuru amakuru akomeye cyane ava ku kinyamakuru ya Novosti ndetse kikaba ari kinyamakuru kidasanzwe ikinyamakuru kabuhariwe ku kibuga cy'imirwano bakomeje kugenda bakurikira inkuru zikomeye cyane ndetse urujya n'uruza rw'inkuru nkuko nabibemereye ko nanjye ngomba kubabera byaje kugaragara rero yuko ingabo z'igihugu cy'u Burusiya mugeza zimaze kugwa mu mutego ntizigize zimanika amaboko nkuko Ukraine yabyifuzaga oya President Vladimir Putin yakomeje kuba yarwana dore ku mwuka we ari uri mu ngabo ze ndetse niyo mpamvu dukunda kuvuga Vladimir Putin nkuko byagaragaye rero ku kibuga cy'imirwano ingabo zaje guhagarara zifunga bwuma ndetse zifunga bukwasi nkuko bikomeje kugenda bigaragazwa n'iki kinyamakuru gikomeje kwerekana ko ingabo z'igihugu cy'u Burusiya zeretse ubudahangarwa bwazo ingabo z'igihugu cya Ukraine ku kibuga cy'imirwano byagaragaye neza ko ingabo za President Vladimir Putin zimwumvira ndetse nkuko byaje kubwira Sergio Shoigu ndetse ko agomba kwihagararaho ndetse akabwira abasirikare bakarwana bivuye inyuma nkuko ibingi byaje kugenda bigaragara kuko niko byaje kubahirizwa President Vladimir Putin ryari ijambo rikomeye cyane yumvisha mu matwi ndetse naribi nkuko bigaragara yuko ino tariki ya 10 atazigira yibagirwa mu matwi ye dore ko ku itariki 8 n'ubundi yari yasimbutse umutego wari wapanzwe n'ingabo z'igihugu cya Ukraine mu gihe ibitero byaje kuba bitunguranye message yihuse cyane iva kuri ministeri y'ingabo ndetse ihabwa amakuru yihutirwa yese ibwira abasirikare b'igihugu cya Ukraine ko ibyo bitero batari bubyiteho ndetse nkuko bikomeje kugenda bigaragaza ko abasirikare b'igihugu cya Ukraine bari bamaze kuba batega ndetse umutego mutindi ndetse nkuko byaje kuvugwa n'umunyarwanda ko umutego mutindi ushibukana nyirawo nabwo byatinze kuko igihugu cya Ukraine uwo mutego waragishibukanye nabwo kigize gihagarara kuko leta zunze ubumwe za Amerika ni kimwe mu bihugu bikomeye cyane ku gisirikare ndetse ku isi yose nkuko bikomeje kugenda bigaragara cyese gitegura undi mutego dore ko President Vladimir Putin ubwo yari amaze gukokinga ingabo zatojwe neza ndetse zigiye koherezwa.